ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbaye nikaze mbaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru akomeye cyane na makuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku mutekano politiki na diplomasi byo mu karere ariko nanone tukagaruka ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihanganisha impande zombi haba ku ruhande rwa M23 ndetse no ku ruhande rwa leta ya Congo ubwo n'igisirikare cyaho FARDC ndetse nabo bafatanyije bose bagiye barimo ingabo zaturutse mu bihugu bigiye bitandukanye nk'u Burundi Tanzania ndetse na South Africa Malawi n'ahandi mu byukuri abagize itsinda rya SADC aba bose bakaba bakomeje rero kugenda bari koroza mu karere k'ibiyaga bigari kuri no mirwano rero ikomeje kugenda isakiranya impande zombi amakuru yihutirwa rero mbere yuko nkubwira ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihuza izo mpande zombi reka mbanze nkubwire ko byamaze kumenyekana ko ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Congo zikomeje kugenda zirunda ku mipaka ihuza ibihugu byombi u Rwanda ndetse na Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ku bwinshi rwose bigaragara ko byanze bikunze FARDC ikomeje kugenda yitegura icyuka cy'intambara rwose mu bice bigiye bitandukanye bihuza imipaka y'ibihugu byombi hakomeje kugenda hagaragara ukwiyongera kw'abasirikare mu bice bigiye byegereye imipaka yombi andi makuru yizewe na makuru yemeza ko rwose hari ibitwaro bya rutura kandi byinshi mu byukuri bya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo byabashije kuba byajyanwa mu gihugu cy'u Burundi rwose ibingibi nabyo bikaba ari amakuru yamaze kuba yagenda adusesekaraho twabashije kuba tugenda ducukumbura twitonze cyane mu gihe tukiri muri ibyo ngibyo sinabura kukubwira ko rwose umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi yaba igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo yemwe ukomeje kugenda ututumba mu nguni zose nyuma yaho igihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo giherutse ushinza igihugu cy'u Rwanda akugaba ibitero bya drone ndetse ngo ibi bitero bikaba byararashe ku kibuga cy'indege cyagoma kandi ngo bikangiza indege za gisivile ibingibi ni byatangajwe n'umuvugizi w'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Congo muri Kivu y'Amajyaruguru ingo yakaba ari Colonel Njike Kayiko Guillaume rero uyu ngo akaba ariko yagiye abitangaza mu itangazo rikomeye cyane yagiye ashyira hanze rero mu gihe bikimeze gutyo kandi ndakwibutsa ko mu nama y'abakuru b'ibihugu iherutse kubera iya Addis Abeba mu byukuri abakuru b'ibihugu byombi haba ku gihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse haba no ku gihugu cy'u Rwanda abongiye guhurira mu biganiro bikomeye cyane byo kureba ndetse no kurebera hamwe uburyo umutekano usesuye wakongera kuboneka ku mpande zombi ndetse no mu karere muri rusange ariko nanone nakubwira ko rwose biteganyijwe ko nanone hashobora kuba hagiye kuba ibindi biganiro bikomeye cyane bizahuza abakuru b'ibihugu byombi hagati ya nyakubahwa Antoine Felix Tshisekedi Chilombo wa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse na His Excellency w'u Rwanda bangaba rero bose bakaba bashobora kongera guhurira mu biganiro bya vuba cyane nyuma yuko rero Antoine Felix Tshisekedi Chilombo atangaje ko rwose nta biganiro namba ateganya kuba yagirana n'inyeshyamba za M23 tukiraho ngaho areka mite nkubwire ko muri teritwari zitandukanye haba rucuro ndetse na Masisi hakomeje kugenda humvikana imirwano idakomeye cyane nongere mbisubiremo n'imirwano idakomeye cyane kuko hakomeje kugenda humvikana urusaku rw'imbunda ntoya hirya no hino mu bice bya bitandukanye by'umwihariko muri teritwari ya Masisi hakomeje kugenda humvikana ushyamirana ku mpande zombi mu gihe no ku bindi bice bigiye bitandukanye biri kuberamo imirwano abarwanyi ku mpande zombi bakomeje kugenda barebana ayingwe ari nako kandi ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Congo zikomeza kugenda zisatira ibice byose bigenzurwa n'inyeshyamba za M23 nk'uko isoko z'amakuru yacu zigiye ziherereye hariya ku kibuga cy'imirwano azabashije kuba zigenda zibikurikirana gatanu kuri gatanu kuva mu masaha y'igitondo nuko byari byifashe mu bice bya twari ya Masisi hakomeje kugenda hagaragara ibimodoka by'intambara birumvikana n'ibyo ku ruhande rw'ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse hakomeje kugenda hagaragara umubare w'abasirikare benshi bakomeje kugenda abongerwa muri izo teritwari mu bice bigenzurwa n'izi ngabo hakomeje no kumvikana rero urusaku rw'imbunda ntoya ndetse n'imbunda nini rimwe na rimwe zakomeje kugenda zirasa ku birindiro by'inyeshyamba za M23 kugeza kuri aya masaha rero nakubwira ko
nta cyari cyahinduka gikomeye cyane kuri uru rugamba adukurikije uko isoko z'amakuru yacu ziri hirya no hino azabashije kuba zigenda zibikurikirana gatanu kuri gatanu sinabura akukubwira ko rero kuva mu gitondo habyutse hari imirwano muri ibyo bice bitandukanye ariko nanone hakabyuka hari cyitwa imyigaragambyo ikomeye cyane ni imyigaragambyo mu byukuri rero yabyutse ibera mu mujyi wa Goma aho urubyiruko rw'abakongomani benshi mu byukuri bazindukiye mu myigaragambyo muri uyu mujyi wa Goma rwose aho bakomeje kugenda bamagana ndetse n'ibihugu nka Amerika ndetse n'ibihugu by'Uburayi mu byukuri aho banakoze n'ibikorwa rero byo gutwika amadarapo y'ibyo bihugu mu mugambi ukomeye cyane rero mu byukuri wo kwamagana ibikorwa bikomeje kugenda bibera mu burasirazuba bw'iki gihugu aho bashinza kuba ibihugu bikomeye ku isi ndetse bya rutura byaba byari byumyeho cyangwa se byaba byaracecetse mu gihe ino mirwano ikomeje kugenda igwamo inzira karengane nyinshi ni imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda isakiranya impande zombi haba ku ruhande rwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 ibintu bikomeje kugenda abiba agaterera nzamba rero mu byukuri aho twavuga ko rero nubundi byanze bikunze ino mirwano isaha n'isaha ishobora kuza kubura kandi kubura ikaze cyane kubera uburyo ki impande zombi zikomeje kugenda zirebana ayingwe hirya no hino ariko nabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali mfata twabateguriye gatanu kuri gatanu ibutsa ko nimba rugambi rugeze hano wahita urebaho hasi ugakanda subscribe ugakanda like na share kugira ngo tujye dukomeza tugende tubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira umunsi ku munsi nkanakubwira ko rero ni byiza ko wa joininga urubuga rwa WhatsApp rwa Kigali Info mu gihe tuba dufite update breaking news byose tugenda tubinyuza kuri urukuta rwacu rwa WhatsApp urubuga cyangwa se ku rukuta rwacu rwa Twitter cyangwa X mu byukuri aho ushobora kugenda ureba hano muri comment ukabasha kugenda ubikurikirana uka joining izo mbuga zose kugera muri genda ubona amakuru ajyanye n'uru rugamba rukomeje kugenda aruba ingora abahizi ku mpande zombi ndabashimiye kandi amwe mwese mukomeze mugende mubana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru meza kandi akomeye cyane ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze mbahaye ikaze makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru akomeye cyane na makuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho tugiye kugenda turebera byinshi hamwe bigiye bitandukanye naragira kure cyane reka mpite nkubwira ko uyu munsi turi ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2024 mu mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda isakiranya ingabo za M23 ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice bigiye bitandukanye mu burasirazuba bw'iki gihugu by'umwihariko muri teritwari ya Masisi Nyiragongo ndetse na Rucuro aha hose rero hakomeje kugenda humvikana ibibunda biremereye mu minsi y'imirwano ariko kuri uyu munsi reka mpite nkubwira ko habaye imirwano idakaze cyane ni imirwano yagiye yumvikana mu duce tugiye dutandukanye by'umwihariko muri teritwari ya Masisi ku dusozi tugiye dutandukanye twamaze kugenda twigarurirwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi Kongo ariko muri aka kanya reka mpite nkubwira ko amakuru atugezeho muri aka kanya akomeye cyane nuko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abafatanyabikorwa babo muri iri joro ndetse barayi batunda ibibunda binini cyane ibimodoka byikoreye abasirikare benshi bamaze kugenda bagota ibirindiro by'inyeshyamba za M23 mu bice bitandukanye by'umwihariko muri teritwari ya Masisi ahitwa Mushaki Karuba ahangaha hakaba hamaze kugotwa n'ibibunda bya rutura ibimodoka byinshi cyane bihetse abasirikare benshi bamanuke mu mihanda ya zasake aba bose bamaze kuba bagenda bagota rwose ibirindiro inyeshyamba za M23 ibingibi bisobanuye yuko rero byanze bikunze ku munsi w'ejo cyangwa se mu masaha ari imbere haraza kuza kumvikana imirwano ikomeye cyane dore ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zamaze kuba zizana ibitwaro bya karabutaka ka butindi kabombo bya bibunda bya nyamugigima binini cyane n'ibimodoka birasakure byazanywe n'ingabo zaturutse mu gihugu cya Tanzania ibi byose byamaze kwesitara mu nkengero zitandukanye zirimo ibirindiro bya M23
isaha n'isaha rero umuriro ukaba ushobora kwaka rwose bikomeye cyane nubwo bwose ibi bintu bikomeje kugenda bifata intera ku ruhande rw'ingabo za Republika ndetse ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'inyeshyamba za M23 navuga ko bikomeje kugenda bitutumba mu gihe igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gikomeje gusaba icyitwa agahenge hagati y'impande zombi zihanganye mu gihe n'ubundi hadakomeje kugenda hubahirizwa ako gahengera n'umuri mirwano ikomeje kugenda iba myinshi mu bice bya bitandukanye kuko ingabo aziki gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje kurunda ibitwaro hirya no hino ngira ngo ni wa mugambi nakunze kugenda ngarukaho muri ibi biganiro byacu bya Kigali Info ugamije kugira gutyo kagota inyeshyamba za M23 zikazengurukwa hirya no hino mu bice byose zagize gutya zikagenda zigarurira ibi byose rero bikaba bifite umugambi wo kuzitsimbura ndetse no kuzirukankana bukware zikava muri ibi bice byose byamaze kugenda bifatwa n'izi nyeshyamba dore ko kandi nakwibutsa ko ingabo za Republika iharanira Demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije bose hari udusozi twinshi cyane bamaze kuba bagenda bigarurira ku munsi w'ejo udusozi rero turi strategique dukikije umujyi wa Sake ibingibi rero bikaba byaragezweho ku bufatanye n'ingabo zaturutse mu bwoko nka South Africa Tanzania ndetse n'u Burundi mu by'ukuri izi ngabo zikomeje kugenda zigaragaza ubushongore n'ubukaka kuri uru rugamba nubwo bwose zikomeje kugenda zitoroherwa n'ibitero bikomeye cyane bikomeje kugenda bigabwa n'inyeshyamba za M23 nazo zikomeje kugenda zigaragaza ko rwose zikomeye cyane kuri uru rugamba navuga ko rero ino mirwano ishobora kuza gututumba muri aka kanya kuko ku mpande zombi bamaze kuba batangira kugenda barebana ayingwe bivuge ko isaha n'isaha rero ikitwa umuripiko w'amabombe ndetse n'ibisasu bya rutura bishobora gutangira kwisukanuza mu birindiro by'inyeshyamba za M23 dore karizo zamaze kuba zizengurutswa ibisasu ndetse bya karahabutaka bishobora gutangira kugira gutya bikarekura umuriro ndetse n'umwoto ukomeye cyane muri ibi birindiro byizinyeshyamba isaha n'isaha tukaza kuza gukomeza kugenda dukurikirana ibyaya makuru kuza kugeza byose tubimenye tukagenda tubibagezeho gatanu kuri gatanu nyiraho ngaho reka mbanze nsuhuza abantu dukomeje kugenda tubana gatanu kuri gatanu hariya ku rubuga rwa WhatsApp rwa Kigali Info niba nawe ari ubwa mbere ugeze hano nyamuneka nkaba nakubwira ngo wakora subscribe wihuta cyane ugahita ukora like wihuta cyane ugahita ukora share yemwe ukagenda usangiza bino biganiro inshuti n'abavandimwe hanyuma ugahita umanuka hasi muri comment cyangwa muri description ukatwandikira kuri WhatsApp ku nimero za Kigali Info cyangwa se ugahita ureba muri comment ugahita ubona mo link ikwinjiza mu rubuga rwa WhatsApp rwa Kigali Info ushobora kugenda ubona amafoto n'amavideo bitabasha gutambuka kuri urukuta cyangwa se kuri urubuga rwa YouTube aho tubasha kugenda twa updatinga ibigenda bibera kuri uru rugamba ushobora no gusimukira kuri urukuta rwa X cyangwa se Twitter naho ukabasha kugenda usacinga Kigali Mfanyi mukagenda udufollowinga ubundi ukagenda ubona ama update amatwiti menshi agiye atandukanye agaruka kuri iyi mirwano ikomeje kugenda ibagaterera nzamba mu burasirazuba bw'iki gihugu munota ku munota bikomeje kugenda bihindura isura nk'uko bikomeje kugenda bigaragara mu mboni z'abahanga cyangwa se z'abasesenguzi bakomeje kugenda babona ko byanze bikunze ino ntambara rwose ikomeye cyane muri aka karere dore ko rwose byamaze kuba bigenda bifata indi ntera nyuma yuko ibihugu byinshi bitandukanye bikomeje kugenda byisukanuza muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu cyiswe SADC mu kongera imbaraga n'umuvuduko wa FARDC mu guhiga bukware inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zivudukanwa rwose ku muvuduko wa hejuru mu bice bigiye bitandukanye by'iki gihugu nihuta cyane reka aya makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbaye n'ikaze mbaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo reka nkubwire ko muri iki gitondo cya tariki ya 19 azukwezi kwa kabiri umwaka n'ibihumbi 2024 ibirindiro by'inyeshyamba za M23 birahitwa Mushakikaruba ndetse na Mweso abibyutse bigabwaho igitero gikomeye cyane ni igitero rero kiri kwifashishwa ibitwaro bya rutura indege z'intambara za Su-25 ndetse na za drone ibi byose bikaba biri gukorwa n'ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije bose batandukanye bagiye barimo ingabo zaturutse mu bihugu nka Tanzania South Africa ndetse n'u Burundi imitwe yitwaje intwaro itandukanye FDLR wazarendo za Mayimayi ndetse n'indi mitwe myinshi cyane mu by'ukuri muri iki gitondo rero kaba rwambikanye rwose hagati y'impande zombi muri ibyo bice byose aho kumvikana ibisasu biri gutura
kubwinsha amabombe na za misile bikomeje kugenda abyirohano za mubirindiro by'inyeshamba za M23 navuga ko muri iki gitondo rero zatatswe bikomeye cyane dore ko ihuriro ry'abarwanyi ba FARDC bamanutse ku bwinshi n'ibimodoka by'intambara ibisasu binini cyane ndetse n'imbunda nyinshi cyane abarwanyi ni benshi cyane bamanutse ku bwinshi mu byukuri rero navuga ko inyeshamba za M23 nizitareba nabi ziraza kuza kugenda zitakaza uduce twinshi kuri uyu munsi kuko rwose zingabo zishyize hamwe zamaze kuba zagenda zirya karungu nyuma yuko ku munsi w'ejo twari twabwiye ko hagiye humvikana urusaku rw'imbunda ntoya hirya no hino ariko mu by'ukuri nta mirwano ikaze yari yabaye nabyita ko ari nk'agahenge kari kabayeho ariko uyu munsi noneho ibintu kabihinduye isura ku kibuga cy'imirwano muri iki gitondo rero amabombe na za misile zikaba ziri gucicikana mu kirere cya teritwari ya Masisi ariko nanone ku rundi ruhande muri teritwari za Nyiragongo Rucuro anahandi hagiye hatandukanye naho hakomeje kugenda humvikana urusaku rw'imbunda ntoya ninini nakubwira ko ingabo zaturutse mu gihugu cya Tanzania ndetse na South Africa abyo mwariko ingabo za SADC ubuzambariye urugamba ku bwinshi noneho zatangiye gukoresha amatekinoloji ahambaye rwose za drone zikaba zatangiye kugenda zihiga abarwanyi ba M23 mu kirere ndetse nkakubwira ko no ku butaka za ya kompanyi cyangwa se ya bato yitwa Jaguar nayo yatangiye ibikorwa bidasanzwe byo guhiga inyeshyamba za M23 iciye iyo mwishyamba dore ko ino kompanyi ngifite ubuhanga budasanzwe mu kurwana ikoresheje iyi shyamba ndetse n'iy'ubutaka iyi kompanyi rero ikaba ari imwe muzatoranyijwe muri SADC ndetse akiyongeramo n'abandi ba specials badasanzwe baturutse mu ngabo za leta ya Congo FARDC aba bose rero bakaba barihuje bakaba babyutse bahiga gukora inyeshyamba za M23 ku misozi igiye itandukanye aho navuga ko rero kwesurana bikomeje muri iki gitondo kandi ibintu bikabikomeje kugenda bihindura isura kuri iki kibuga cy'imirwano uko bwije n'uko bukeye niko imirwano sho kugenda ihindura isura mu gihe amahanga ndetse n'imiryango mpuzamahanga itandukanye ikomeje kugenda isaba umutwe w'inyeshyamba M23 kurambika hasi ibirwanijo ndetse abarwanyi babo bakishyira mu maboko y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku bushake ndetse ibi byose byamaze igihe kinini cyane bivugwa ariko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero zikaba zarahisemo nazo inzira y'imirwano rwose ndetse bakaba bemeza ko bagomba gukura M23 mu birindiro byayo aho hifashishijwe ibibunda bya rutura hakifashishwa rero imbiri puko y'amabombe ndetse ibi byose bikaba bigambiriye kwirukankana M23 bakayirenza imisozi myinshi cyane ibi ngibi rero abikomeje kugenda bibagatera nzamba kuri ubu butaka dore ko abaturage babyutse bahunga muri iki gitondo ku bwinshi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara mu mashusho ndetse n'amafoto atandukanye yakomeje kugenda kwirakwira ku mbuga nkoranyambaga kuva mu rukerera rw'uyu munsi ubwo ibisasu biremereye byatangiraga kugenda abituragurikira hafi n'ahatuye abaturage ariko direk mbasuhuze ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali yemfa bari amakuru akomeye cyane abari amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubutaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda isakiranye ingabo za leta ya Kongo FARDC nabo bafatanyije bose aho rero bakomeje kugenda bisurana n'inyeshyamba za M23 reka nkubwire ngo niba ari ubwa mbere ugeze hano areba hano hasi handitse subscribe hakandi hanyuma ubundi uhitireba muri comment cyangwa muri description ushobora kubonamo link ikwinjiza mu rubuga rwa WhatsApp rwa Kigali Info cyangwa se ukatwandikira kuri izi nimero za Kigali Info akomeza kugenda ujoininga urubuga rwa WhatsApp ushobora no kwihuta ukajya ku rukuta rwacu rwa X cyangwa se Twitter ugasacinga Kigali Info nyuma ugakora follow ukajya ukomeza kugenda ubona ama update atandukanye nkwibutsa ko byose biba bigenda byibanda kuri iyi mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ibera kuri ubu butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo reka rero nkubwire ko mu gihe ino mirwano ikomeje kugenda yongera umuvuduko ndetse igenda ifata ibice byinshi bitandukanye ni nako abakuru b'ibihugu nabo bakomeje kugenda mu nama nyinshi zitandukanye zigamije amahoro ndetse n'imishyikirano atukira aho ngaho rero kandi nkaba nakubwira yuko rwose igihugu cy'u Rwanda nacyo cyamaze kuba cyashyira hanze itangazo karundura karahabutaka akivuga ko gitewe impungenge ndetse gitewe impungenge zikomeye cyane n'ibikomeje kugenda bibera ku butaka bwa Repubulika
iharanira demokarasi ya Kongo by'umwihariko akungabozi iki gihugu zikomeje gukorana n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR mu byukuri rero ibingibi bikaba biteye impungenge zikomeye cyane mu karere ndetse by'umwihariko igihugu cy'u Rwanda kandi ibindi biteye impungenge biri muri ritangazo n'ukuba guverinoma ya Kinshasa ikomeje kwica amasezerano ya Nairobi na Rwanda ndetse no kuyirengagiza nkana nk'uko byamaze kuba bigenda bishyirwa muri iryo tangazo reka nkubwire ko rero weho abamaze kugenda uhitamo Kigali Info wahisemo neza nkakubwira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bikomeza kugenda byibanda kuri ubu butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo twongere duhure mu makuru yacu ari imbere mu kanya ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na amakuru abakomeye cyane na amakuru by'umwihariko abagiye kugenda yibanda kuri ubutaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo akomeje kugenda humvikana urusaku rw'imbunda ziremereye mu bice bigiye bitandukanye by'iki gihugu ariko nanone turibanda mu burasirazuba bw'iki gihugu ahitwa muri teritwari ya Masisi by'umwihariko mu mujyi wa Sake hamaze kuba hagezwa ibibunda bya karahabutaka noneho ya rutura ndetse hakaba hamaze kugezwa na bya bibunda binini cyane ndetse bishobora no guhanura ibisasu bya rutura bivuge ngo neza neza bya bisasu byajyaga byitura mu mujyi wa Sake ndetse bikagenda bikomeretsa abaturage b'abasivile bake cyangwa se benshi rimwe na rimwe ubu ngubu navuga ko noneho byamaze ko byabonerwa igisubizo gikomeye cyane kuko ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'abafatanyabikorwa babo batandukanye bagiye barimo ingabo zaturutse mu bitandukanye nka South Africa, Tanzania ndetse n'igihugu cy'u Burundi gikomeza kugenda acyohereza abarwanyi benshi cyane bakabuhariwe kuri iyi ntambara reka mpite nkubwira ko ubu tuvugana noneho mu mujyi wa Sake wamaze kuba waba protected dore ko rwose uno mujyi noneho wamaze kwestarwamo ibitwaro bya rutura ndetse hakaba hisitwamo na bya bitwaro bikumira ibisasu byo mu kirere bivuge ko neza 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 muri uyu mujyi noneho hari umutekano usesuye kubera ko nta bisasu cyangwa se bya bitwaro bya rutura byajyaga bigira gutya bikohereza amabombe muri uno mujyi ndetse amabombe akagenda hitana ubuzima bw'abaturage b'abasivile muri ibi bice bigiye bitandukanye mu mujyi wa Sake ngo byabaye inshuro zirenze imwe reka nkubwire ko noneho ubu ngubu umutekano ni wose nyuma yuko uno mujyi wongeye kugenzurwa n'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo byuzuye mu bice byose rwose nkakubwira ko rero hari kugenzurwa na FARDC ndetse n'abo bafatanyije dore yuko inyeshyamba za M23 zakubishwe inshuro muri ibi bice ndetse no mu nkengero zikaba zarayabangiye ingata zikerekeza mu bice bya kure rwose mu birometero bigera hafi muri 27 kugira ngo ziwe zabasha kuba zakongera kwiyegereza uno mujyi wa Sake reka rero mpite nkubwira ko ari amakuru bakomeye cyane kandi ari amakuru bayateguwe n'itsinda rigari rya Kigali Info rikomeje kugenda arikurikirana ibikomeje kugenda bibera kuri ubu butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu Rwanda ikomeye cyane ikomeje kugenda ihuza impande zombi haba uruhande rwa M23 ndetse n'uruhande rwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo by'umwihariko ingabo z'iki gihugu FARDC ndetse n'abo bafatanyije muri ino mirwano bakomeje kugenda besuranamo ari inyeshyamba za M23 muri teritwari zigiye zitandukanye rucuro Nyiragongo ndetse na Masisi ariko nanone nkakubwira ko mu bice bigiye bitandukanye nubwo FARDC yamaze kuba yagenda yesitara ibitwaro bya rutura akabombo ndetse n'ibibihanura ibisasu mu kirere muri uno mujyi wa Sake nakubwira ko no mu bindi bice bigiye bitandukanye rwose yamaze kuba yagenda hesitarwa ibibunda bya rutura ndetse navuga ko M23 ishobora kuba igiye guhura n'akaga gakomeye cyane kubera ko ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo zamaze kuba zigenda zitegura uru rugamba neza neza ku buryo ibintu bigiye kugenda bihindura isura ku kibuga cy'imirwano reka mpite bashimira mu mwese mwamaje kuba mugenda amukora subscribe kuri Kigali Info nkubwira ngo reka mbanze ntere yambuka n'insuza abantu dukomeje kugenda tubana ku rubuga rwa WhatsApp rwa Kigali Info nawe nimba rubwambe rugeze hano ahita ugira gutya urebe hano hasi urabona link ikwinjiza mu rubuga rwa Kigali Info cyangwa se ubone nimero za Kigali Info twandikire tugushyire mu rubuga ujye ubona amafoto n'amavideo bigenda bibera ku rugamba kuko hari amashusho amafoto bitandukanye biba bitemewe kunyuzwa ku rukuta rwa YouTube
YouTube bityo kandi ushobora no guhita usimbuka ukajya ku rukuta rwacu rwa X cyangwa se Twitter ukabasha gukora follow kugira ngo ugende ubona amatwiti n'amapdate yose atandukanye byose ibyacu byose kuri Kigali Info abigenda bigaruka ku birwanda ikomeje kugenda ibera mu burasirazuba bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo muri no mirwa ikomeye cyane ikomeje kugenda ihuza ingabo za Republika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 nakubwira kwa kandi animba rubwa mbere ugeze hano hite wihuta nyamuneka ukore subscribe ukoreshe ukore like comment nayo ni ingenzi cyane hanyuma ibintu bikomeze kugenda ari uburyo hereka anihuta cyane mitenerekeza kuri aya makuru akomeye cyane aganisha kukuba inyeshyamba za M23 azamaze kugotwa bikomeye cyane. Ndabasuhuje kandi yemwe narone mbahaye n'ikaze amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info na amakuru akomeye cyane na amakuru by'umwihariko agiye kugenda agaruka kuri ubutaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko kuri iyi mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda isakiranya ku mpande zombi haba ku ruhande rwa M23 ndetse no ku ruhande rw'ingabo za Republika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC ndetse no bafatanyije bose bagiye batandukanye barimo ingabo zaturutse mu bigiye bitandukanye nka South Africa ibihugu nka Tanzania ibihugu nka Burundi ndetse n'imitwe yitwaje intwaro igiye itandukanye aba bose rero bakaba bafite gahunda ikomeye cyane rero yo kwirukankana ndetse no kuvudukana inyeshyamba za M23 bakazirukankana rwose bakazirenza imisozi ndetse kandi bakabasha kuba bagira gutya rero bakazigeza kure cyane rwose aho zitazongera kugaruka mu miji ikomeye cyane ubu ngubu rero sibyo ngiye kukubwira ahubwo ngiye kukubwira ko muri aka kanya ingabo zidasanzwe rwose zamaze kuba zagera mu muji wa Sake ndetse izindi zikaba zageze mu nkengero za Sake nkuko ngiye kugenda mbikwereka mu mashusho ndetse n'amafoto ubu tuvugana ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Special Forces cyangwa se zaturutse mu kitwa Hibu Special Forces abangaba akaba amaze kugenda bagera ku misozi itandukanye FARDC yamaze kugenda yigarurira ubwo yakubitaga inyeshyamba za M23 zikayabangira ingata ubu ngubu uduce twose twagenzurwaga inyeshyamba za M23 atari kugenzurwa n'ama special forces y'amahibu ndetse kandi ni special forces z'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko nkuko mugiye kugenda mubibona ku mafoto ndetse n'amashusho bigenda bigaragara neza cyane 5-5 nuko mugiye kubona ko izi ngabo noneho zariye karungu n'ibikoresho bihambaye abasirikare bambaye bikwije noneho bambaye bidasanzwe abasirikare bafite ibikoresho by'intambara bidasanzwe birimo imodoka bidasanzwe rwose mwaza kugenda mubona mu mafoto atandukanye mu by'ukuri twa duce twose nakomeje kugenda mbabwira izi ngabo zamaze kuba zigenda zigarurira noneho zamaze kugenda zishyiramo gutya bakagenda baterekamo abasirikare cyangwa se barwanyi badasanzwe ku rwego rwo hejuru ibingibi ni ibimenyetso bigaragaza ko noneho aho FARDC ifashe nta murwanyi wa M23 uzongera kuhahingutsa umuri ikirenge cyangwa se ngahahingutse umutwe mwakabyaramwe ibi ni ibimenyetso simusiga bigaragarira amaso byerekana ko rwose izi ngabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo zatangiye guhindura umuvuno kuko uduce twose bamaze kuba bagenda bigarurira twamaze kuba tugenda duhagararwamo n'ingabo zidasanzwe z'ama special forces ariko nanone bafite ibikoresho bidasanzwe bitandukanye nibyo bakoreshaga ku rugamba rimwe itegereza neza muraza gusanga ibirwanisho bigaragara muri aya mafoto rwose bitandukanye n'ibikoresho bajyaga bakoresha mu rugamba rwo guhangana n'inyeshyamba za M23 navuga ko kuri uyu munsi rero zinyeshyamba za M23 zishobora kuza guhura n'uruva gusenya cyangwa se n'akaga agakomeye cyane nyuma yuko Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu burakari bukabije ndetse no kwivuna umwanzi navuga ko rero abagiye gukora irya kabara ku mutwe w'inyeshyamba za M23 winangiye ukanga kwikura mu birindiro ndetse no kumanika amaboko ku bushake ubu ngubu noneho ukaba ushobora kuba ugiye kumanika amaboko ku ngufu za gisirikare ndetse no kwerekana yuko igihugu nka Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo akiri ku mwanya wa 8 mu bihugu bikomeye cyane mu gisirikare cy'Afrika hose muri Afrika hose mu bihugu bigera muri za 40 ngiye kukubwira ko iki gihugu aricyo gikomeye cyane kiri ku mwanya wa 8 ndetse kigiye kwerekana ubushongore n'ubukaka ibingibi rero biraza kuza gutuma abarwanyi ba M23 bicuza rwose cyatumye bashotora izi ntare cyangwa se aba barwanyi ba Leopard badasanzwe rwose navuga ko bakomeye cyane mu by'ukuri nk'uko byakomeje kugenda bitanga
bifatwa ko iki gisirikare kiri ku mwanya wa munani ndetse n'ibikoresho bihamba y'abarwanyi badasanzwe aba bose rero bagiye kugenda bafatanya n'ingabo rwose zaturutse mu bihugu nka South Africa, Tanzania, Burundi n'ahandi hagiye hatandukanye bakaba rero bagiye gukora udushye tudasanzwe dore ko abamaze kuba bagenda bestara ibitwaro bidasanzwe ku misozi igiye itandukanye nubwo uyu munsi rwose ariko dereka manze mbahikaze mbahikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info nkwibutsa ko niba ari ubwa mbere ugeze hano wabanza ugahita ukora subscribe, like ni iya mbere, comment ni iya kabiri, ugahita ukora na share ugakora subscribe, hanyuma ubundi ugahita ukomeza kugenda ubona update breaking news amakuru yose akomeza kugenda agaruka kuri iyi mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihanganisha impande zombi haba ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zikubitwa inshuro mu bice bigiye bitandukanye n'uruhurirane rw'ingabo zigiye zarihurije hamwe rwose mu guhiga kware izinyeshyamba reka anihuta cyane mite nkubwira ko rero ibintu bikomeje kugenda bihindura isura hirya no hino mu nguni zose aho inyeshyamba za M23 azikomeje kugenda azigaragaza ukwidegembya ndetse no kugaragaza ko azamaze kugenda zihigarura ibibazo bikomeje kugenda bizugariza rwose dore ko muko mwaje mubibona hirya no hino ku mafoto atandukanye ingabo zikomeye cyane zaturutse mu gihugu cya South Africa ndetse no mu gihugu cyanuza cya Tanzania ndetse no mu gihugu cy'u Burundi aba bose bamaze kuba bagenda bafata imyanzuro ikakaye cyangwa se ikomeye cyane ikaba ari imyanzuro rero igamije kugenda ishyira iherezo ku buzima bw'inyeshyamba za M23 zakomeje kugenda zisabwa n'ibihugu mpuzamahanga imiryango mpuzamahanga kuba zarambika hasi birwanisho ariko zikagira gutya zikinangira rero ibi byose bikaba bigiye kugenda bizigiraho ingaruka zikomeye cyane dore ko rwose Senayo yamaze kuba yagenda irya karungu ndetse ikanashimangira ko yagerageje korohera izi ndwanyi za M23 ariko nazo zikaza kugenda zigerageza kugaragaza ko nta bworoherane zikeneye rero ibingibi bikaba bigiye kuba noneho byahindura isura kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC mu bushongore n'ubukaka bwayo n'ibitwaro bya kara butaka ka butindi kabombo ndetse n'abarwanyi badasanzwe baturutse mu ngo bitandukanye bakaba biyemeje noneho kugenda barinda twose twamaze kuba tugenda dufatwa n'izi ngabo zidasanzwe ndetse kandi bakanabasha kwiyemeza kuba bagiye kugenda bisubiza uduce twose twagiye twigarurirwa n'izi nyeshyamba mu rwego rwo kuzereka ko rwose byanze bikunze zikojeje ubusa nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa n'abasirikare batandukanye ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Senabura kuvuga ko rero iyi mirwano ikomeje kugenda ibagaterera nzamba kandi ikomeje kugenda ihita n'ubuzima bw'abasivile batari bakeya kuri ubu butaka nyuma yuko ino mirwano ikomeje kugenda ihindura isura mu bibanza bigiye bitandukanye by'umwihariko abibanza nka za Masisi, Rucuro ndetse na Nyiragongo akomeje kugenda humvikana muri puku w'amabombe n'ibisasu biremereye mu rufaya rw'amabombe aturuka ku ndege na za drone ibi byose bikomeje kugenda bivuza ubuhuha hejuru y'imitwe ndetse n'imigongo y'abarwanyi ba M23 reka mbashimire mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu kandi nkubwira ko amakuru yacu abagenda komereza kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe narone mbahaye n'ikaze mbahikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru abakomeye cyane na makuru by'umwihariko abakomeza kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakomeje kugenda humvikana urusaku rw'amabombe na za misile zikomeje kugenda zitura mu birindiro by'inyeshyamba za M23 ariko nanone zidasize no guhohotera no guhutaza ubuzima bw'abaturage b'abasivile babarizwa muri teritwari za Masisi, Rucuro ndetse na Nyiragongo akomeje kugenda hagabwa ibitero n'ingabo za leta ya Kongo FARDC nabo bafatanyije bose mu byukuri mu gukomeza kugenda guhiga bukware no guhashya inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zigira akara hakajya kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dore ko zikomeje kuri koroza amahanga n'isi yose bakomeje kugenda batabaza ndetse bemeza ko izi nyeshyamba zimaze kugenda zigira gutya zigafata ibice byinshi kandi binini muri aka kanya sibingibi ngiye kuba nakubwira kuko ngiye kukubwira amakuru akomeye cyane ngira ngo
mu makuru yacu yatambutse twakubwiye yuko leta ya Kongo cyangwa se ingabo z'iki gihugu FARDC zifatanyije zifite abafatanyabikorwa benshi kandi batandukanye barimo ingabo zaturutse mu gihugu cya Tanzania bakabamo ingabo zaturutse mu gihugu cya South Africa yemwe hakabaho n'ingabo zaturutse mu gihugu cya Malawi aba bose rero bakomeje kugenda bafatanya na FARDC mu guhasha M23 reka mpite nkubwira ko rero biyongeraho ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi bakiyongeraho imitwe yitwaje intwaro irimo FDR ndetse na Wazalendo Mayimayi n'indi mitwe myinshi cyane utabasha kurondora kakanya aba bose rero bari guhiga bukwari nyeshyamba za M23 sibingiye kukubwira reka tubanze tugaruke ku ngabo z'u Burundi nazo ziri muri iki gihugu ndetse yemwe zaje gushyigikira Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mu guhashya ndetse no kwirukankana bukwari nyeshyamba za M23 muri aka kanya ingabo ziri mu gihugu cy'u Burundi ziri kwikomanga mu gatuza zirimo zirishimira umuyobozi mushyashya zamaze kuba zagenda zihabwa uyu nguyu rero akaba ari Lieutenant Colonel Marisie Ngabonziza rero Lieutenant Colonel uyu nguyu akaba asimbuye ku buyobozi bw'ingabo ziri muri iki gihugu cy'u Burundi akaba asimbuyeho Lieutenant Colonel Aaron Ndayishimiye mu byukuri nyuma yuko rero agize gutya rero akaba asimbuye kuri uru rugamba ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ziri muri ubu butumwa rero bwo guhashya ndetse no kwirukankana inyeshyamba za 23 zikazabikozemo byishimo bikomeye cyane ndetse zikaba ziri guserebura kubw'uko zibonye umuyobozi mushyashya ndetse zikaba zinemeza ko zigiye gukora udutendo tudasanzwe ku nyeshyamba za 23 dore ko bamwe mu basirikare b'u Burundi babarizwa kuri ubu butaka batangiye kuburira inyeshyamba za M23 ko rwose ibyazo biri kubarirwa ku mashyi dore ko rwose ngo aho bukera izi nyeshyamba za M23 ziraza kuza gukorwamo n'ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ndetse ziyizeye kumirwanira taktike tekinoloji ndetse n'ikoranabuhanga nabo barigezeho kandi rwose ngo bari kurikoresha rihambaye bafite ibirwanisho bidasanzwe ndetse bakaba bafite n'amatekinoloji adasanzwe bagiye kwifashisha muri urugamba hanyuma yuko babonye umuyobozi mushyashya abangaba rero n'ingabo z'u Burundi zimaze kuba zigenda ziri hariya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zigera zicya rero zigahita zitangaza ko zishimiye umuyobozi mushyashya zihawe kandi ko zigiye kugera gutya zigakora icyitwa agatendu rwose ku nyeshyamba za 23 mu by'ukuri nabyita nk'aho ziburiwe kuko zishobora kuba zigiye guhura n'akaga gakomeye cyane nyuma yuko izi ngabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi zamaze kuba zigenda zirya karungu kandi ziteguye kugenda zihorera bamwe mu barwanyi baturutse mu Burundi bakomeje kugenda bahatera ubuzima biturutse ku ngabo za M23 zakomeje kugenda rwose zitangaza ko zakomeje kugenda zibamiza ishokoro rero ibingibi mu by'ukuri bikaba ari ibintu bikomeye cyane kandi bikomeje kugenda biteza umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi mu by'ukuri ariko nanone reka nkubwire ko aya makuru akomeje kugenda aba agaterera nzamba nubwo bwose bimeze bityo inyeshyamba za 23 zikomeje kwatakwa bikomeye cyane ku mpande nyinshi zigiye zitandukanye haba ku ruhande rwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo haba ku ruhande rw'ingabo zaturutse mu Burundi ndetse n'izaturutse Tanzania ndetse na South Africa ibi byose bikomeje kugenda byishyira hamwe mu guhiga bukwari ndetse no guhashya umutwe witwaje intwaro wa M23 ushobora kuza guhura n'akaga hanyuma yuko ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ziwufati ambarigo rwose ubu ngubu zamaze kuba zigenda zigaragaza ko zigiye gukora ibidasanzwe ndetse kuri uru rugamba kandi ko ibintu bigiye kugenda bihindura isura ariko ntaragera kure cyane reka mpe ikaze abantu bashyashya bageze ahangaha ndakwibutsa ko ari kuri Kigali M4 kandi nimba rwa mbere uhageze wahita wihuta cyane ugakora subscribe nyamuneka ugashobora no kumanuka hasi gato cyane muri comment cyangwa muri description ukabona nimero ya Kigali M4 cyangwa se ukajoininga WhatsApp group ya Kigali M4 ukagenda ubona amafoto amavideo byose bikomeje kugenda abikumenyesha amapdate akomeje kugenda bera kuri uru rugamba mu by'ukuri rutoroshye cyane ushobora gusimbukira ku rukuta rwacu rwa X ugashaka yo Kigali M4 nawe ugadukurikira ugakora follow kugira ngo ugende ubona amakuru n'amapdate byose bikomeje kugenda abibera kuri uru rugamba navuga ko rero ibintu bikomeje kugenda bihindura isura umunota ku wundi isaha ku yindi ibintu bikomeje kugenda bizamba nyamuneka reka tuvuge ko mu kanya gato cyane ngiye kuza nkubwira noneho iby'inama ikomeye cyane koko ni inama ikomeye cyane rwose
yahuje abakuru b'ibihugu bigera kuri bitatu n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Ni inama yahuje kandi umukuru w'igihugu cya South Africa, ni inama yahuje kandi umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uyu nguyu ni Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, aho yahuye n'abagenzi be barimo Cyril Ramaphosa, uyu nguyu akaba ari South Africa, ndetse akiyongeraho nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Burundi, akaba ari Ndayishimiye Evaristo, uyu nguyu nawe rero akaba ahibereye gatanu kuri gatanu. Ni inama rero igamije ibikorwa bikomeye cyane bya Samidi Yarasi, indwanyi zaturutse mu bihugu bya Sadeke, rero mu by'ukuri aho bagiye kugaba ibitero bikomeye karaho butaka ka butindi ku mutwe w'inyeshyamba M23, ku buryo bari kuwuburira rwose bawuteguza ko iminota ku munota, isaha ku isaha, uyu mutwe uraza kuza guhura n'akaga gakomeye cyane, hashingiwe kuri ayo makuru akomeye cyane akomeje kugenda atugeraho gatanu kuri gatanu.